Bene data bakundwa, reka mbasuhuze mu izina rya Yesu. Tubahaye ikaze mu kiganiro ukuri kw'ijambo ry'Imana mu rubyiruko, ikiganiro mutegurirwa na Pastor Francis Rukundo, gitambuka kuri God is Grace TV Rwanda buri wa gatatu. Imana rero ibagirire neza. Tukomeje kubashimira uburyo mukomeje kubana natwe, muduha comments zanyu biradufasha. Imana ibagirire neza. Munyemerere rero tubanze dusenge. Data mwiza, mu izina rya Yesu muhaye icyubahiro kandi ndagushimiye. Uri umunyambabazi, uri umunyambaraga, kandi ni wowe muyobozi. Turakwakiriye kugira ngo utuyobore mu ijambo ry'Imana. Ndakwakiriye kugira ngo uvugane n'imitima yacu. Mu izina rya Yesu, Mwuka Wera tubere umwigisha mwiza. Duhabwe ijambo riguturutseho kugira ngo buri muntu wese wumva afashwe nawe. Urakoze Mwami mwiza, ni mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu. Amen. Bawigisha rero inshuti zacu, tugiye kuganira ku mutwe w'ijambo nise simbuka umutego ukomeye muri fiançailles. Simbuka umutego ukomeye muri fiançailles. Muri fiançailles habamo imitego myinshi kandi abantu bagakoreramo amakosa menshi, ndetse habamo ibinyoma byinshi, ndetse biragoye kugira ngo umuntu amenye ninde muzima ninde utari muzima. Umusore umbeshya ninde, umusore umbwije ukuri ninde. Kandi nanone biragoye kugira ngo umenye umukobwa ukubeshya ndetse cyangwa ukubwiza ukuri. Namwe murabizi ko n'ubusanzwe mumaze ubuzima bwose akenshi muratendekana. Umuntu aba afite nka babiri nka batatu, hari imigani mwihimbiye, simwe mwayihimbye ahubwo mwayimukanye mwiyinjirana no mu bushuti bwanyu ngo ubagarire yose kuko utazi irizera n'irizarumba. Ese nawe waba ubagariye yose nkaho utazi irizera n'irizarumba? Sinzi niba umwana w'Imana, sinzi niba umukozi w'Imana, kandi umuntu wakiriye agakiza nawe abagarira menshi, ntabwo bizi. Tuzabivuganaho mu isomo ntegura imbere, aho tuzaba tuvuga ku kuvugana n'Imana mu bihe by'amahitamo y'uwo muzabana. Kuvugana n'Imana, murabizi ko benshi tujya tuvugana n'Imana, ariko uyu munsi mureke mbanze mvuge ngo simbuka umutego ukomeye muri fiançailles. Reka dusome Bibiliya. Samweli wa kabiri igice cyawo cya 13, turahera ku murongo wa mbere. Hari inkuru ivuga ngo Amunoni akinda Tamari. Kandi Abusalomu mwene Dawidi yari afite mushiki we mwiza witwaga Tamari. Bukeye Amunoni mwene Dawidi aramubenguka. Amunoni ahagarika umutima ku bwa mushiki we Tamari, bituma arwara, kuko yari umwari kandi abona ko bimukomereye kugira icyo yamukoraho. Amunoni yari afite inshuti ye yitwaga Yonadabu mwene Shimeya mukuru wa Dawidi, kandi Yonadabu wo yari umugabo w'ingurumbanya cyane. Aramubaza ati, wa mwana w'umwami we, niki gihora kikunanura ko uko bukeye ntiwabimbwira? Amunoni aramusubiza ati, umva, nabengutse Tamari mushiki wa mwene data Abusalomu. Yonadabu aramubwira ati, iryamire ku buriri bwawe wirwaza, maze so naza kukureba umubwire uti, ndakwinginze reka mushiki wanjye Tamari aze ampe icyo ndya, antekere ibyo kurya hano
imbere yanjye kugira ngo mbirire mu ntoki ze. Nuko Amunoni araryama arirwaza, maze umwami aje kumureba, Amunoni aramubwira ati, ndakwinginze mushiki wanjye Tamari naza ntekere udutsima tubiri imbere yanjye nturire mu ntoki ze. Nuko Dawidi atuma mu rugo kuri Tamari ati, ubu ngubu ujya kwa musaza wawe Amunoni mutekere ibyo kurya. Nuko Tamari ajya kwa musaza we Amunoni, asanga araryamye, yenda urwanga rubumbiramo udutsima imbere ye, aratwotsa, asingira urukarango, ayimushyira imbere, yanga kurya. Maze Amunoni aravuga ati, abagabo bose nibiheze, umugabo wese ariheza. Nuko Amunoni abwira Tamari ati, nzanira ibyo kurya ku murere ndire mu ntoki zawe. Nuko Tamari yenda utwo dutsima ahishije adushyira musaza we ku murere. Ayimuhereje ngo arye, aramufata aramubwira ati, ngwino turyamane mwene data. Nawe aramusubiza atoya, mwene data winkoza isoni, kuko bene ibyo bidakwiriye gukorwa muri Isirayeli. We gukora iby'ubupfu nk'ibi, mbese nkangiza isoni nazicana he? Kandi nawe waba ubaye igicucu muri Isirayeli. None ndakwinginze ubivugane n'umwami, kuko atazakunyima. Ariko yanga kumwumvira, maze kuko yamurushije amaboko aramuhata aryamana nawe. Maze hanyuma Amunoni amwanga urunuka rutagira akagero. Urwango yamwanze rwaruse ubwinshi urukundo yari yamukunze. Amunoni aramubwira ati, haguruka ugende. Reka yenda turaza gukomeza iyi nkuru, iranejeje cyane gisoma, ariko wabonye nanjye ko nagezaho ndaseka. Ariko reka tuze gukomeza hepfo gake nyuma, reka mbanze usobanurire ingibi. Uyu ni umutego urubyiruko rwinshi rukunda kugwamo. Murabizi yuko twakijijwe dushaka kujya mu ijuru, kandi agakiza kacu kadutegeka kureka kutubaha Imana uko ariko kose, no kuva mu byaha. Ndetse iyo abantu bamaze guhitamo gukundana, mu rugendo rw'urukundo rwabo hari igihe biba ngombwa yuko biza gusaba ko umwe asura mugenzi we. Ndetse iyo ari umuntu muzabana, iyo ari umuntu mwiza, reka mbyite gutyo, nawe akishijwe, hari n'igihe mwasurana kandi mukaza no kuhava amahoro, ntabwo tubyanze. Ariko inama ya mbere najya nuko kimwe mu bintu umuntu wese akwiriye kwitondera mu gihe cy'urukundo rw'abantu bitegura kuzabana, mbere yuko mugera aho mujya mu miryango, mugera ku murenge, mugera mu rusengero ngo musezerane, mukwiriye kwirinda gusurana kwa hato na hato, kubera ko Satani abategeramo hakavamo umutego ukomeye ugusha benshi bakagwa, noneho bakazagera ku munsi w'ubukwe Yesu atakiri kumwe nabo. Ikindi, hari benshi nagiye numva muri iki gihe aho bageraho ku munsi wo gusezerana, ku munsi w'ubukwe, rimwe na rimwe ubukwe bakabwihutisha kubera yuko bamaze kugwa mu cyaha, ndetse umukobwa atwite. Numvishe hari n'abakozi b'Imana bamwe, mbere yuko basezeranya umukobwa n'umuhungu, babanza ngira ngo no gushaka ko umukobwa bajya kumusuzumisha ngo bamenye yuko yaba adatwite. Bisa nkaho banga gusezeranya noneho utwite kuruta kureba icyaha. Birakoze isoni itorero, birakoze isoni ukozi w'Imana, bikaba byavamo ingaruka mbi. Bitera abakozi b'Imana bamwe kwiga, ngira ngo niba nabyita amayeri cyangwa ubwenge, bwo kuzajya bakora iyo bwabaga, bakabanza bakagusuzumisha mbere yuko bagusezeranya.
barebe ko udatwite. Iri suzuma rikorwa ntabwo njya ndikora sinanemeranya naryo. Umuntu akwiriye gusenga hanyuma Imana ikaduhishurira. Ubundi Imana ikwiriye kuba yavugana natwe kuri iyo ngingo ku buryo tutarindira kujya kugusuzumisha. Njye numva nta n'akamaro kabyo. Icya mbere, iyo tugiye gufata test kugira ngo tugusuzume niba ufite inda, burya ntabwo badusuzumira icyaha, kandi twebwe ikibi ni icyaha, ikibi si inda. Aha rero nsigara afite ikibazo, bazakuraho ikizabapimira icyaha, ko abantu bashobora kuba baguye mu cyaha. Ariko kugwa mu cyaha bisoza bigira ingaruka zabyo kandi mbi cyane ku buzima bwawe, waba uri umusore, no ku buzima bwawe waba uri umukobwa, ndetse no mu buzima bwite bw'urugendo rusigaye imbere kuzagera ku bukwe bwanyu. Hari ikintu urubyiruko mujya mwibeshya. Muzi yuko yenda kubonana, ndavuga mu gusambana, iyo umuhungu abwira umukobwa amusaba ngo amuhe, n'umukobwa akaza kugeraho yenda amwemerera, hari ikintu kimwe mujya mwibeshya turi buganireho uyu munsi. Muzi neza yuko gusambana no kubonana bishobora kongera urukundo, ariko njye ndashaka kubwira ko bisenya urukundo kandi bimaraho urukundo. Ndaza kubisobanura imbere iyo tujye. Reka tugaruke kuri iyi nkuru twasomye. Abusalomu mwene Dawidi ngo yari afite mushiki we yari mwiza. Hanyuma muri icyo gihe natwe mwibuke yuko turi abavandimwe. Ikindi turi muri mugenzi wawe musengana, mukijijwe, abari mwene so, kuko Imana ni data wa twese wo mu ijuru. Hanyuma mu buryo bw'umwuka turi abavandimwe. Reka tugarukiye aho dukomeze iyi ngingo. Amunoni ngo ahagarika umutima ku bwa wa mukobwa mwiza yabonye. Hanyuma arangije ngo bituma arwara ngo kuko yari umwari kandi abona bimukomereye kugira icyo yamukoraho. Ndavuga we wa mukobwa we, bimukomereye umuhungu kugira icyo yamukoraho. None umuhungu muzabana, kumutandukanya n'umuhungu bikomereye kugira icyo yagukoraho. Aha, uyu nguyu yari afite intego yo kugira icyo yagukoraho. Ni intego yo kuryamana, si intego yo kuzabana. Ni intego yo kuryamana. Akenshi no muri fiyansaye, umuhungu muzabana ntabwo atwarwa n'umutima wo kukubwira gusambana, wo kukubwira kuryamana. Kimwe mu bimenyetso bishobora kukubwira umuhungu ugukunda si ugusaba ko muryamana. Ntabwo ari ugusaba ko muryamana. Si we ugukunda, si we mwazubakana, si we wakubaka urugo rwiza imbere. Oya, aho ni ukwibeshya. Ahubwo hari abahungu bazaza imbere yawe bari mu byiciro bibiri. Niba uri umuhungu neza amatwi, reka mubwire ngo nawe nujya gutereta uwo muzabana, uwo muzarwubakana, umenye ko hari imitima ibiri iri imbere yawe. Ushobora kugenda rwose koko ufite umutima wo kuzabana nawe, uri umwana mwiza, ndemeranya nawe. Ariko hari n'igihe bamwe bajya gutereta ari uko bakunze uwo mukobwa, baramubenguka, ariko ku gipimo cyo kwifuza kugira icyo bamukoraho. Hanyuma rero Amunoni we ngo yumvaga bimukomereye kugira icyo yamukoraho. Ntabwo byari bimukomereye kuba yasaba ngo kwe anamujyane mu rugo amuhindura umugore bazabana, ni ukugira icyo yamukoraho. Rimwe na rimwe rero iyo abahungu dutungutse imbere y'umukobwa, tuba turi mu byiciro bibiri. Hari abahungu bifuza kugira icyo bagukoraho, hari n'abahungu bifuza yuko mwazabana mu kubakana urugo. Wa mukobwa we ufite ikizami aho uzasesengurira uyu muhungu kugira ngo umenye umuhungu wakuje imbere ari mu kihe cyiciro. Ni uwifuza kugira icyo yankoraho, cyangwa ni uwifuza kugira ngo nzabe mama w'abana be. Rero bose bazaza biyambitse umutaka umwe, baza biyambitse umutaka wo kuvuga ngo baragukunda. Bose bazavuga ko bagukunda. Ikindi bose bazavuga ko bifuza yuko mwazakomezanya umushinga mugari wo kuzabana, ariko siko bose bazaba bafite intego yo kubana. Aha niho nakubwiriye ngo bamwe bazaba bashaka kugira icyo bagukora. Mu yandi magambo, gusambana. Avuga ati icyama nkaryamana n'uriya mukobwa, akakureba uko uteye, akakureba amatama, akakureba amataye, akakureba
none akajya warakubara gusa imibare, yarangiza agategura imiteguro yose n'ikiganiro yacamo kugira ngo azajye gutwara cyangwa se azajye gukoraho. Ibyo niyo mpamvu naje kuvuga aya magambo, ni ukugira ngo mwabakobwa mwe mwige kugira amakenga, mwige kugira amakenga, ukomeze wirindiye uw'Imana yakugeneye, wirindiye uw'Imana yakuremeye, wa wundi uzagutwara azakugeza mu rugo kandi akaguhesha agaciro n'icyubahiro. Amunoni yabonaga ngo bimukomereye kugira icyo yagira ate yamukoraho. Bibiliya yavuze ngo bituma arwara. Ntabwo ibi byari ukurwara by'indwara wajya kuvura. Ngo Amunoni yari afite rero inshuti ye yitwaga Yonadabu, niko twasomye, ngo mwene Shimeya mukuru wa Dawidi, ngo kandi Yonadabu yari umugabo w'ingurumbanya cyane. Aramubaza ati, wa mwana w'umwami we, niki gihora kikunanura uko bukeye? Ntiwabimbwira. Reka maze mvuga iri ngiri. Rimwe na rimwe hari abasore bakunda kubeshya. Hari ikinyoma abasore bakunda kubeshya abakobwa. Nshaka kugira ngo uyu munsi tucyambure ubusa, tujye twikurure nacyo. Umuntu akakureba akakubwira ngo rwose maze iminsi ndwaye, ariko wamureba ukabona ntabwo ubona mu rukubite rw'indwara. Uyu nawe yarirwaje ariko akajya yishyira mu bitekerezo bya cyane. Noneho umusore amurebye arabaza, ariko se niki gihora kikunanura? Erega ukuntu umuntu yirembesha ukabona arananutse, umuntu akishyira mu bitekerezo bya ukabona nyine ararwaye, naho irari ryaramuzonze ryaramurenze naryo ryamubereye indwara. Noneho akageraho kubeshya, bajya babeshya, umugabo akakubeshya ngo rwose ngo sinyirya. Uramureba, iyo umwitegereza ubona ari umuntu wishwe n'inzara koko, utagiye kumbeshya. Umuntu akavuga ngo sinyisinzira, kandi wamureba ukabona ntabwo ahunyiza. Wari wabona umuntu waraye ijoro rimwe adasinziriye cyangwa amajoro abiri yonyine, ngo urebe ibitotsi, urebe ukuntu mwa munavugana ukabona arahumirije, ukabona arahunyiza. None umuntu akavuga ngo nta kiryama, none kubera urukundo, kubera ukuntu agukunda. Ariko mwagiye mugabanya uburyarya, cyangwa we wagiye ugira amakenga ntibazakubeshe bene ako kageni. Urwo rukundo rutumye, kandi ubwo ararya akaniyongeza, ariko ngo nta kintu cyokora akirembeshwa ageze imbere yawe kugira ngo mama we yango baguhe imitoma. Hari n'abantu bakunda imitoma nk'uko ngira ngo ifuka ikunda inkuru. Noneho bakamutera utuntu, bakamubwira utugambo, rero sinyirya, barakubeshya ararya. Ngenda mureba ngasanga atarishwe n'inzara, umuntu ukuri imbere akubwira ngo ntabwo yakirya, ngo ntabwo agisinzi, urabona yishwe n'ibitotsi. Noneho uyu musore aba yahuye agera ahantu aremba muri urwo rwego. Amaze kuremba, hanyuma mugenzi we aramubaza ati, ni iki kigora gikora? Ntiwabimbwira. Yonadabu aramubwira ati, nako Amunoni aramubwira ati, umva nabengutse mushiki wanjye mwene data Tamari. Yonadabu aramubwira ati, iryamire ku buriri bwawe wirwaza. Maze isoni aza kureba umubwira uti, ndakwingize reka mushiki wanjye Tamari aze ampe icyo ndya, antegere ibyo kurya hano mbirire imbere yanjye, kugira ngo mbirire mu ntoki ze. Nuko Amunoni araryama arirwaza. Wa muntu batubwiraga hirya ngo ararwaye, umva icyo barimo kutubwira cy'ukuri. Ukuri nibwo kukijya kuvayo. Mbere bavugaga ngo se niki kigora kikunanura, turarwara, ararwara byahe, ntabwo arwaye. Ahubwo hano bakuye y'ukuri, baravuze ngo arirwaza. Amunoni araryama arirwaza. Mugenzi we yamugiriye inama. Buriya abakobwa kenshi mugwa mu mutego w'inama itari y'umuntu umwe. Umuntu yegeraye akajya inama na mugenzi we, agashaka igihugu cy'ikirara cy'igisore kikaza kumuha inama, kikamubwira kiti, we reka dupange gahunda y'uburyo azaza kugusura, tugupangire umutwe. Bakagutekera umutwe, ukaza kugwa mu mutego, umutego ukagutesha agaciro, ukabuho kukwangiriza ejo hazaza, ukabuho bene iyi mitego ndashaka ko mugira amakenga yo kuzajya muyisimbuka, kugira ngo niba utegura n'ubukwe uzarinde ugera ku munsi w'ubukwe ucyubasha Imana, ukifite agaciro kawe, kandi nanone ucyubahishije itorero, wubahishije Kristo, wubahishije n'abashumba bawe. Noneho uvuga aya magambo, Yonadabu amugira inama avuga ngo iryamire ku buriri bwawe wirwaza.
uyu mutego muwugwamo muto. Umuhungu agajya inama y'uburyo wazamusura. Hano icyari gigambiriwe ni uburyo Tamari yazaza gusura none. Twakora ayahe mayeri? Tamari tubimubwira birashoboka ko atakwemera. None reka tubwire se amwohereze ngo azagutekere, wirwaze uvuge ko warembye, hanyuma azagutekere hano ibyo kurya. Hari igihe wewe wazagenda utajyanywe no guteka ibyo kurya kuko si cyo wewe bakubwiye. Abasore bari muri cya cyiciro navuze badafite umutima wo kubaka, badafite umutima wo kuzaguhindura mama w'abana, bagamije kugutesha agaciro, bagambiriye kugira icyo bagukoraho. Aba basore akenshi kuri iyi ngingo baba bafite ibitekerezo byinshi, bafite amayeri menshi. Uyu rero bagutekeye umutwe ngo aze atekere umurwayi. Wowe sinzi bakubwiye kujya kugira ute, kuko nawe hari yenda wabona hari uwo wagiye gusura, ariko se wowe uwo wagiye gusura yari yagutekeye uhe mutwe? Noneho rimwe na rimwe mukanabasura muri ghetto. Ntabwo bikwiriye umuntu ukijijwe. Ushobora kuba yenda waranahagiye rimwe ukahava amahoro, yenda ukanahajya bwa kabiri ukagira amahoro ukahava amahoro, ukagira ayo mahirwe. Ariko bigira akamenyero, uzabona ingaruka bizabyara. Mugiriye inama wava muri iryo surana rya hato na hato. Reka twikomereze. Uyu bamuteze uyu mutego, ariko we baguteze ubundi. Umuntu ashaka kukubwira ati nararwaye sinyiva no mu nzu sinanakinguye kandi akureje, agira gusaza umusuri. Umuntu ashaka no kugutega umutego agashaka umuntu w'inshuti w'umukobwa, yaba mushiki we cyangwa uwundi mukobwa w'inshuti ye wundi cyangwa wo mu muryango family relatives, akavuga ngo wazazanye na runaka mukansura. Abakobwa mukagwa mu mutego. Ubundi simpaka na kutasura inshuti yawe, ariko reka ntange urugero rw'ukuntu wamusura. Iyo uri umukobwa, umuhungu w'inshuti yawe akavuga ngo uzaze usure, ukwiriye gushaka inshuti yawe y'umukobwa, kandi inshuti y'umuhungu, umuntu udafitanye igisanira n'umuhungu. Noneho wa mukobwa ukazana inshuti yawe, ashobora kuba ari uwo musengana, ashobora kuba ari uwo mufite, ashobora kuba ariko ufitanye isano nawe wa mukobwa, mukazana muri babiri mugasura ya nshuti yawe mukaganiriraho. Uriya wo wazanye ababera uburinzi, bituma wowe wa muhungu we utaza kwirekura ujye kure Satana nabyo mu mitego, bigatuma nawe wa mukobwa we umuhungu ataguhindukana. Mbese uriya haza nka bodyguard akababera umurinzi, mugasurana mukaganira ibiganiro bitari bya bindi by'imuhengeri by'imbere by'amabanga yanyu arenze, ariko mukaganira ibisanzwe, mugasurana, mugasangira, maze mukaza guhaguruka mukagenda, ariko mukirabera imbere y'Imana mutariho umugayo. Nzi neza ko wakiri kubishaka, ariko nigute agakiza kawe n'imyaka umaze usenga, n'imyaka umaze ukora amasengesho yo kwiyiriza, n'umurimo wakoze mu nzu y'Imana byazangizwa bigateshwa agaciro kubera umunezero w'iminota 30, iminota 10, ibintu by'ubupfu bw'akanya gato. Noneho abahungu reka maze mureyo akagaka, babandi batarabo kubana, ahubwo biyambika uruhu rw'uko bashaka bagukunda, bifuza ko muzabana, nigute bambara uruhu kandi bakagutega umutego. Hanyuma none ngo araryama, arangije arirwaza. Umuhungu kuko intego si ibiryo, nta nubwo yari yarabuze abamutekera, ndetse wa mukobwa wese wo usanzwe umutekera umusanze akuze imyaka 20 aho yaryaga yakomeje akaryayo, imyaka 30 aho yaryaga yakomeje akaba ari harya. Bagutekeye umutwe, noneho amubwiye ngo akira ibyo kurya, undi arahakana, aravuga ati ahubwo abagabo nibiheze. Ngeze kuri aka kajambo ngo asingira urukarango, amwishira imbere, yanga kurya. Maze Amunoni aravuga ati abagabo bose nibiheze, umugabo wese ariheze. Reka mbabwire mwebwe umutego mujya mugwamo. Hari ubwo uza yaragushutse ukazana n'umuntu w'inshuti ye, ushobora kuzana n'umuhungu w'inshuti ye, ushobora kuzana n'umukobwa mushiki w'uwo muhungu usuye. Iyo uhageze rero bacana amasiri,
wowe utabizi uzigura kumwe na mugenzi wawe. Noneho wajya kubona ukabona mugenzi wawe aravuze ngo yewe uzi yuko nta mituyu mfite, reka njye kugura mituyu. Akagenda mugiye mu isantere kugura mituyu ntagaruke, akagusiga mu nzu wenyine n'umuhungu. Niba warigeze kumucika, uwo munsi kumucika biragoye. Hari n'ubwo ashobora kujya cyatereka ngende hariya ku muhanda ngureyo mpahe y'utuntu ndaje mu kanya, we mwihanganye ndaje. Ariko ari ku isiri n'umuhungu. Ni nayo mpamvu nakubwiye ngo ntabwo bikwiriye kugendana umuntu ufitanye isano n'umuhungu. Akwiriye kuba afitanye isano nawe wa mukobwa we kugira ngo wirinde. Noneho yarangiza umukobwa akagutama. Buriya baba binjiye muri uyu mwuka wa Munoni avuga ngo abagabo bose nibiheze. Umusore aca amarenga agacira isiri mushiki we, akamucira irenga aba yabimubwiye mbere yuko uhagera, baba babiganiriye. Rimwe rimwe mujye munamenya yuko ujya kuhagera barakuganiriye, afite abandi bajyanama kandi bazi n'icyo bagomba kukubwira, bakwizeho wowe bakakubaza ikibazo ugapfa gusubiza ariko utazi ko bagutekereje, ukemera uti nzaza. Wahagera bakagutura muri uwo mutego. Amunoni aravuga ngo abagabo bose nibiheze. Abari bari aho bose bariheza, baragenda. Nawe ashobora kwiheza akajya kugura mituyu kandi ntagaruke. Ashobora kwiheza nk'ugiye kugura ibyo kuzimanira abashyitsi ariko ntagaruke. Ashobora kwiheza nk'ugiye guhaha ariko ntagaruke. Ashobora kugenda nk'ugiye mu gikari gukora uturimo duke ngo aragaruka mu kanya ariko ntagaruke. Burya baba bamaze kwinjira, waba bageze mu mutego, baba bije mu mwuka wo kugira ngo mwiheze. Hanyuma abagabo bose ngo bariheze. Nuko Amunoni abwira Tamari atizanira ibyo kurya ku murere ndire mu ntoki zawe. Nuko Tamari yenda utwo dutsima ahishije adushira musaza we Amunoni ku murere. Reka mvuge iki ngiki. Hari n'igihe ugwa mu mutego wa mukobwa we ugasanga umuhungu wasuye akujyanye mu geto, niba bari bafite n'intebe, intebe bazihakuye, none akakubwira ngo ngwino ni karibu, agakuraho rido, ugasanga ni igitanda, bagavuga ngo uze muganirire ku gitanda, wicare ku gitanda. Aho navuga urakaza neza mboga zizanye, ntabwo wigeguye koko. Ugezaho none ugasanga iteguye neza, harimo kapeti, yenda abandi basore bagusura bajyaga bahasanga intebe, ariko munsi intebe bakaziyakura kuko ashaka ngo mwe kwicara hariya ahubwo muze kuza wicare hehe ku gitanda. Aha nawe yamuteze umutego aravuga ngo tuzane nturire hano ku murere. Unyumvire, umukobwa araza yicara ku gitanda ngo ajye kugaburira iki? Ajye kugaburira umusore. Arangije aratuzana atumusingirije. Hanyuma musaza we ku murere harabona ibyo kurya biraje, arabona n'umukobwa arahageze, aravuga ati diru yanjye irimo iracamo neza. Muri waba yumva arimo gusucceeding, kandi wa mukobwa we wabaye indangare, nawe hirya yaho uba ugiye kuzarirayo kwari. Ariko reka twikomereze n'iyi nkuru. Ayimuhereje, ndavuga imitsima, ayimuhereje ngo arye, aramufata aramubwira ati ngwino turyamane mwene data. Bageze ku point rero, ngwino turyamane mwene data. Nawe aramusubiza ati oya, none mureke tubanze tuvuge ku yindi ngingo twinjiyemo hano. Umwana ayamusingirije imitsima, nyamuhungu ngira ngo afata ya mitsima aravuga ati ingizeho ibisi byo ndashakaga. Ubundi wabonaga narishwe n'inzara ku buryo waruje kungaburira. Ese ubundi niwo usanzwe untekera? Icyo nashakaga ni iki, ngwino turyamane. Umukobwa nawe aramusubiza ati oya mwene data. Oya mwene data uzavuga wageze ku buriri wicaye ku buriri. Rwose ndagusezeranya ko nta kizaba ikimaze, uzaba wabaye umupfukari. Oya mwene data ugiye kuvuga waje gusura uri wenyine. Iyo rwose ni ubupfu. Iyo nayo nta gaciro izagira. Rero ati oya mwene data, bene uwo mwiryo mujye muwugabanya. Ibyo uvugaho ubupfu wapfuye kare, mu mutwe ubuswa wabukoze kare, ubwenge wabubuze kare. Hanyuma amaze kumubwira ngo ya mwene data, Tamari hari amagambo yavuze. Harimo inama yigiriye ariko imitagihe. Hari n'inama yagiriye umuhungu ariko umuhungu utacyumva. Reka tuvuge ibi bintu bine by'ingenzi.
Icyambere, Tamari yaravuze ngo oya mwene data w'inkozi isoni, kuko bene ibyo bidakwiriye gukorwa muri Isirayeli. Haleluya. Reka mbabwire wa mukobwa we, igihe cyose uzabona mugezaho, dore uko Tamari yabonye igikorwa kigiye gukurikira ari icyo kuzamukoza isoni. Nawe umunsi wasambanye, kabone naho waba wamwitaga inshuti yawe, icyo ni igikorwa cy'urukozasoni kije kugukoza isoni, kukwambura agaciro, kugukuraho icyizere, haba imbere y'Imana, haba mu itorero, haba no mu bashumba bawe. Noneho nicyo kugutesha icyizere twari tugufitiye kigiye gutakara. Aravuga ngo yewe inkozi isoni. Tamari yari abizi yuko aramutse aguye mu cyaha bizaba ibyo kumukoza isoni, ariko aba yaguye mu mutego wo kugera aho ngaho wo kwicara ku buriri. Aravuga ngo w'inkozi isoni, abazabikora mwese muzakorwa n'isoni. Naho wabeshya abantu ntibakumenye, ariko Imana yarakumenye no ku munsi w'imperuka uzakorwa n'isoni. Uretse n'ibyo n'ibindi Imana yari yarakugeneye byose izahita ibikatamo umurongo, kuko abava mu masezerano ari nta mpamvu bose izabashukisha kubashyeshyenga. Reka mbivuge gutyo garukira aho ngaho. Tamari aravuga ngo w'inkozi isoni, iyo mugiye kubikora burya haba hakurikiraho kuzakorwa n'isoni. Kandi wa mukobwa we, ndajya mubwira aya magambo, akenshi abahungu barabashuka, ariko ahanini kubonana k'umukobwa n'umuhungu bitesha agaciro umukobwa ku gipimo cya 90%, bigatesha agaciro umuhungu ku gipimo cy'10%. Iyaba mwibabariraga, aha ndimo ndabarinda gusambana, ndimo ndabarinda kugwa muri ibi byaha, kandi mwari mutegerejwe ko muzubaka urugo, ko muzakora ubukwe bwera. Ubukwe bwakabaye ubwera bukaba bwangijwe n'icyaha mukoze, mukajya kubeshya abashumba bakabasezeranya mwaraguye mu cyaha, waratanze avansi, barabashutse ngo nta muri iki gihe ngo nta musore ugikora ngo ubukwe ngo nta muntu watanze avansi. Barakubeshye. N'uwaguhaye ayo masomo n'ubwo butumwa usuzume neza ko bufite icyanditswe yabisomye mu kihe cyanditswe. Niyo yabakubwira ngo abakobwa bose nuko, abahungu bose nuko, barakubeshye. Eliya yabwiye Imana ngo nta wundi muhanuzi usigaye, iramubwira iti hasigaye 7,000 bitarubamira Bali. Niba wa mukobwa we waratanze avansi yo kubeshya ngo nta mukobwa ukijya kugera aho ashaka ngo ataratanze avansi, barakubeshya. Ni wowe wenyine ubaye umupfu, nawe ubundi hari abandi birinze 7,000 bitarubamira Bali sha. Dukomeje imbere, yavuze ijambo rya kabiri rimwe ryabwiraga umukobwa Tamari, aravuga ngo w'inkozi isoni. Iryo ni rigenewe abakobwa. Icyo gikorwa ni urukozasoni ku bakobwa. Ariko reka tuvuge noneho ku muhungu. Aramubwira ngo we gukora iby'ubupfu nk'ibi. Iyo umuhungu akoze ibyo, aba akoze iby'ubupfu. Icyambere, niba koko uwo mukobwa batekerezaga ko mwazubaka urugo, mwazabana, dore aha agiye kugutakariza icyizere, ajya akeka yuko n'abandi bakobwa bagusuye ari ukubigenza. None urugo rwanyu murutangire ariko mutakigirana icyizere, mugiye gutesha urugo rwanyu amahirwe yo kuzabana mwizeranye. Aravuga ngo we gukora iby'ubupfu. Iyo umuhungu akoze ibi, abakoze iby'ubupfu. Tamari niko yabibonaga. Reka none wumve irindi jambo rigenewe abakobwa. Mbese nkanjye izo soni nazicanahe? Mu yandi magambo, hirya y'icyo gikorwa umukobwa agiye kuzabura ahareba. Wowe utekereza kubera yuko isi yanduye, ubu buvugutse bose mutubona ko bafite aho baciye, aho mvuga si mu nzira. Wa mukobwa we, bigusibiye inzira y'umugisha. Izo soni wazicanahe? Imbere y'Imana wazongera kuvuga iki? Dore ko biba bigiye kubangura ijambo. Wajya gupfuka mu gatete imbere y'Imana ukayisenga, ukayibwira Imana ndagusaba ibingibi, ndasaba ibingibi, ariko se uragira kuzongera kubona amagambo. Niba Imana yaba itaragusubiza, uzajya ucika intege, wuzure gushidikanya uvuga uti cyangwa n'icyaha Imana itambabariye. Noneho utangire kujya usenga ushidikanya,
kubera ko utifitiye icyizere imbere y'Imana. N'izo soni wazicana he mu rugendo rw'agakiza? N'izo soni wazicana he mu rugendo rw'umugisha? Imana yashakaga kububakira, ariko si ubwo biracyakuze. Ubwo se ntirusenyutse rutaranze, rutaranuba. Aravuga ngo nk'izo soni nazicana he? Arumva agiye kubura inzira, arumva abazamubona bose bazabimubonaho. Iyo umuntu amaze gusambana babona abantu bose babireba, ntabwo yize. Ugera imbere y'abakozi b'Imana ukavuga uti none babihishurirwa, Mana babarire mushumba ntabihishurirwe, ugatangira gusenga amasengesho y'ubupfu. Imana ibaye mushumba atabihishurirwe, iryo sengesho koko niryo ryari rikwiye guca mu kanwa kawe. Hari abahungu baba babaye gutya mu itorero, umuntu akaba ari mu rusengero ariko nyine yarabaye igicucu mu itorero, yarabaye igicucu. Bibiliya ni kwivuza. Uyu mukobwa aravuga ngo waba ubaye igicucu. Ntabwo rero abahungu bakirijwe kandi bafite urugendo, inzira z'igisiyoni mu mitima yabo, bakwiriye kugera ku gipimo cyaho baba gutya mu nzu y'Imana. Komeza urinde icyizere cyawe, komeza urinde icyizere. Arangira ngo none ndakwingiza ubivugane n'umwami kuko atazakunyima. Umwami yari se w'uyu mukobwa Dawidi. Ubivugane na data kuko atazakunyima. Wa muhungu we, aho kugira ngo dukirane ufate ku ngufu, ko byasaga nkaho bakirana barimo gufatana ku ngufu, waje ukabisaba ababyeyi ko batazakunyima, waje ugasaba ugakwa ko batazakunyima. Ubivugane n'ababyeyi. Nubivugana n'ababyeyi bakakunyemerera, ibyo ushaka byose uzabibona, ariko mu gihe gikwiriye. Kandi hari umugisha w'ababyeyi, hari umugisha w'abashumba, hari umugisha w'igihugu. Nimwubaka urugo ariko rufite umugisha, rutarimo umuvumo. Iyo icyaha cy'ubusambanyi cyinjiye, urugo naho mwazarwubaka ruba rwubakiwe ku rufatiro rw'umuvumo. Noneho ahangaha nta mugisha ubuhari, kandi umugisha Uwiteka atanga uzana amahoro, uzana ubukire. Ibyo bintu bibiri ubitekerezeho. Umuntu aba agiye kubura, aravuga ngo uvugane n'ababyeyi, uvugane na data, uvugane n'umwami kuko atazakunyima. Nanjye ndavuga ngo mwagiye mubanza mukavugana n'umwami, mwagiye muvugana n'ababyeyi, mwakwihanganye ukazabanza ukajya gusaba ugakwa, ukazabona kubona ibyo ushaka. Ariko njye nakubwiye ngo umuhungu uje agusaba avansi, agusaba ko muryamana, kandi mbere yarakubeshye ko ashaka ko muzabana, kuki agize amashyushyu, kuki agize amatsiko, kuki mutagira impungenge, kuki mutagira amakenga mwa bakobwa mwe? Ubu musigaye mwaratesheje agaciro inzu y'Imana. Abashumba bamwe bagahagarara imbere y'abantu babaguhamiriza ngo wabaye umurokore, kandi wowe ubizi ko utabaye umurokore mwiza. Bakajya bavuga ngo witwaye neza, bakagutangira ubuhamya ku munsi w'ubukwe, ariko bose bavuga ikintu kiri hejuru y'ikinyoma. Mu mutima wawe uzi ukuri, n'Imana izi ukuri, uzi ko wahemutse, n'Imana ibizi ko wahemutse. Ayo magambo bavuga yose nta na kimwe yaguhesha mu maso y'Imana yabonye uhemuka. Reka yenda dukomeze imbere gatoya. Aravuze ngo ubivugane n'umwami kuko atazakunyima. Yego. None ngo maze umuhungu yanga kumva, kuko iyo yagezaho uba wamuhaye uburenganzira burenga inzira. Ngo ariko yanga kumwumvira, maze kuko yamurushije amaboko, uwo ni umurongo wa 14, aramuhata aryamana nawe. Kubera yuko murabizi ko n'ubusanzwe abahungu rimwe na rimwe babarusha imbaraga. Iyo byagezaho rero, wagezaho wicara ku gitanda, nibwo wakoze ikosa, warikoze kare ujya kuza gusura uri wenyine. Irya kabiri warikoze kare, bakwakira ngo wicare ku gitanda, wicara ku gitanda. Nanjye ngavuga ngo kaze neza mboga zizanye. Reka iyo mpyisi bihehe kuriki. Kubera iki? Kubera yuko wananiwe kwirinda. Wari uzi ngo ni intama, ariko yiyambitse uruhu rw'ikirura. Hanyuma uyu murongo ukomeza uvuga ngo iki? Kuko yamurushije amaboko aramuhata aryamana nawe. Reka twinjire
ahantu hakomeye cyane ku ngaruka. Umurongo waho wa 15 bavuga ngo maze hanyuma Amunoni amwanga urunuka rutagira akagero, urwango yamwanze rwaruse ubwinshi urukundo yari yaramukunze. Amunoni aramubwira ati haguruka ugende. Reka mubwire wa mukobwa, ufite agaciro imbere y'ubuhungu igihe cyose mutararyamana. Umunsi uzirinda ukirinda kuryamana n'umuhungu, ukirinda gusambana, uzagumana agaciro kawe. Ufite uburenganzira burinda agaciro kawe. Agaciro kawe kari mu biganza byawe. Ufite uburenganzira burinda agaciro kawe kugeza ku munsi ushaka. Ariko umunsi wirekuye ugasambana nawe, ndagusezeranyije utakaje agaciro ku gipimo cy'100%, kabone nubwo waba utabizi. Amunoni aramubwira ngo haguruka ugende. Mu yandi magambo icyo twapfanaga kirarangiye. Icyo nari nagukunzeho, amatsiko nari ngufitiye urayamaze. Uyamaze tutagiye ku murenge, tudateye kumwe. Uyamaze tutagiye kwa pasiteri ngo badusezeranye. Uyamaze tutageze no mu rugo. Urakoze, amatsiko urayamaze. Haguruka ugende. Ngo maze urwango amwanga urunuka rutagira akagero, urwango yamwanze rwaruse ubwinshi urukundo yari yamukunze. Aha niho nababwiye ngo gusambana ntabwo byongera urukundo, ahubwo bimaraho urukundo. Urukundo twasomye mbere, Bibiliya yaravuze ngo Amunoni ngo yakunze mushiki we aramubenguka bituma ahagarika umutima. Urukundo rwari rwinshi kuko nyine hakiri amatsiko. Iyo amatsiko ashize n'urukundo rurashira. Mwabakobwa mwe mwaretse kumara abahungu amatsiko. Rinda agaciro kawe. Amatsiko umugeze imbere y'ababyeyi. Nuhava ukomeze nanone wihangana umwihanganishe, agumana amatsiko mpaka umugerera imbere ya pasiteri, agumana amatsiko mpaka umugerere ku murenge. Hanyuma niba gusezera ku murenge, mugasezera mu rusengero, mugasezera, nushaka amatsiko uzayamumara, azaba atakigucitse. Ariko urwango yamwanze rwaruse urukundo, rwaruse ubwinshi urukundo yari yamukunze. Bishatse kuvuga iki? Ahari urukundo rurashize. Reka mvuge gutya aya magambo. Iyo mumaze kugwa mu cyaha, iyo mumaze gusambana, urukundo rwari ku gipimo cya 90%. Mu maza ya mbere, iyo umukobwa n'umuhungu bakundana, umuhungu ashyiraho ingufu nyinshi. Na mituweli yabikugurira, yagutelefona kenshi, yakwandikira message kenshi. Ubundi niyo miterere. Ibi tugiye kuvuga ni imibare. Noneho umuhungu aba afite urukundo ku gipimo cya 90%. Nyamara umukobwa yingingwa muri byose, akururwa, ahendahendwa, ku buryo umukobwa we aba afite urukundo ruri ku gipimo cy'10%. Umuhungu ari kuri 90%. Noneho iyo umukobwa akomeje kwirinda, urukundo rw'umuhungu rugumaho mpaka mugeze mu rugo. Iyo umukobwa ananiwe kwirinda, umunsi bagize barya bagahura bagasambana. Reka mbabwire, ibi muzabikorera ubushakashatsi ngo bazenda n'abandi. Urukundo rw'umukobwa ruhita rugera rukazamuka rukajya muri 90%. Urw'umuhungu rukamanuka rugashira rukajya ku 10%. Noneho nyuma yo gusambana, nyuma yo kubonana kwa bigutesha agaciro wa mukobwa we, usigara wihoma, usigara wihonga, muhungu atakigushaka kubera yuko wamumaze amatsiko. Ubwo umukobwa agakunda cyane, urukundo rw'umukobwa rukajya kuri 90% kubera arimo aravuga ngo yambonye ubusa, arimo aravuga ngo noneho nibwo utangira kumukunda kurenga. Noneho nyamuhungu we rugashira. Amunoni rwarashize aravuga ngo haguruka ugende. Ngo nawe aramusubiza ati reka kuko icyaha ukora unyirukana gikomeye kuruta icyo wankoreye. Ariko yanga kumwumvira, maze ahamagara umunyagikari we aramubwira ati sohora uyu mukobwa amvire mu nzu, maze ugukingiranire hanze. Urumva urwango? Murumva ingaruka zo gusambana? Urumva ingaruka zo guhereza umuntu avanse wari uzi ngo muzubakana urugo?
noneho umumaze urukundo rwari rumurimo rwose urumumazemo utaragera mu rugo, urumva bitazakugiraho ingaruka wa mukobwa we. Ndimo ndigisha urubyiruko nshaka ngo muhindure imitekerereze no mu mubano wanyu no mu rukundo rwanyu, ariko mugende mufite amakenga kugira ngo mudahemukira Yesu wabacunguye, mudahemukira itorero rizabasezeranya, mudahemukira abashumba bazabasezeranya. None yarangije aramubwira ngo bamukingirane, kandi yari yambaye umwambaro w'amabara, sindi bugutindeho, ubwo n'ubwo busugi bwabo bambaraga ngo uwo mwambaro kuko ari k'abakobwa b'umwami babari bajyaga bambara. Nuko umugaragu we aramusohora aramukingirana, maze Tamari yiyorera ivu mu mutwe, ashishimura umwambaro we w'amabara menshi yari yambaye, yikorera amaboko, agenda arira, umugenda aboroga. Haleluya. Mvuga aya magambo ndagira ngo mbwire iki. Dore icyambere, urwango rwahise ruba rwinshi, amwanga urunuka. Iyo ni ingaruka ya mbere. Iyo umaze kugwa mu cyaha ushatse gusenya, iyo wa mukobwa wemeye gusambana n'umuhungu uba ushatse urukundo yagukunda gusenye, ubu rurangije, ubu rumazeho. Icya kabiri, aramusohora aramwirukana. Urukundo rw'umukobwa rwarazamutse, aravuga ngo oya reka kunsohora kuko icyaha ugiye gukora gikomeye kuruta icyo wankoreye mbere, basi reka magume yenda twishingire gipagani. Niko abakobwa niko muhita mugira. None waba wanteye inda se, ubu se byagenda bite? Urumva ayo magambo. Hanyuma bigasoza bigenze bite? Bigasoza umukobwa ashaka kuhashegera, umuhungu nawe avuga ngo muze muhamunkuri. Niko bijya bisoza. Ese ubwo urukundo rwa rugihari? Ese ubwo muba mucyubatse? Ese ubwo haba hakiri ikize? Nyuma y'igisoho kugende, nyuma y'uku kumwirukana, burya hari n'igihe wowe atakwirukana, yenda dushobora kuba mvugana nawe wa mukobwa we waranaguye muri uwo mutego kera, hanyuma ukaba warabonye basa nkaho batakwirukanye, ariko umuntu ashobora kukwirukana mu mutima ku rurimi atakwirukanye. Icyo wakimenya se? Hanyuma mukaza gusoza neza yitwaye neza ngo abone wamuviraho, ariko nyuma yaho se ubona atari wo guhamagara kuruta uko yaguhamagaraga. Ubu kurya yaguhamagaraga mbere se ubona ariko akiguhamagara, ubona atari we washekewe washyushye se wowe uhamagara kurutaho. Mesaje nyinshi, ese kutakimvugisha uza kuvugishiriza iki? Ntabwo amatsiko yashize. Hanyuma nyamukobwa, abakobwa mwirinde, namwe abahungu mwe mwirinde kurya ibidahiye, wirinde kwarura inkono idahiye. Nerekera ku musozo ndagira ngo babwire ngo ni mwirinde ingaruka. Cyacu ubusambanyi kizana umuvumo, cyacu ubusambanyi kiguteza n'abadayimoni b'inyatsi, ubukene bukaba bwazaza, ukajya kubona ukabona business wakoraga ntabwo zikigenda kubera ko wamaze kugwa mu cyacu ubusambanyi, kandi uhita ugira isoni zo kujya ku cyatu. Reka mvuga ibi ngibi, none wa mukobwa ukashobora guhura n'ikibazo ukaba wahatwariye inda. Imbere hirya yaho umuhungu yamara kukwanga, ukigira inama yo kuyikuramo, ukagereka icyaha ku kindi, ukazabazwa n'amaraso y'uwo mwana wishe atarigeze, utaramutumye amazi ngo yange, utaramutumye inkwi ngo yange, utaramutumye kugukorera uturimo ngo umwana yange. Uwo mwana ukaba uzamubazwa imbere y'Imana, ugakuramo inda. Icyaha kigoye kwihana, kandi icyaha abantu benshi bagwamo muri iki gihe, ugasanga wishe wamenye amaraso y'utariho urubanza. Ntabwo nakwigisha gukuramo inda, nk'abajya ababivuga bafite impamvu, ariko jewe icyo mubwira, irinde gusambana, wirinde gutwara iyo nda, kugira ngo hato utajya ku gitutu cyo gushaka kuyikuramo, kugira ngo ukundi ukomezanye na wa muhungu wundi wari waratendetseho wa kabiri, nomero ya kabiri, kuko nomero ya mbere murasambanye, muratandukanye. Ikindi nasoza mvuga, nakubwira ngo menya neza, iyo umukobwa yemeye kubonana n'umuhungu, umuhungu akagutera inda, ingaruka 99% z'ibibazo, iyo wahuzwe ibyo kurya umuhungu abarya, iyo wageze ukunanirwa kuryama umuhungu wabaryana, agasinzira akajya gona akihindukiza wowe usigaye urara wegamye, kandi umunezero mwawusangiye neza, mwari muzi ko ibyishimo mubisangiye. Ikibazo mugira impuhwe mukarenza urugero. Hirya yaho umukobwa
iyo ugeze igihe mu muryango baguca kubera ko wakoze amarorerwa, umuhungu iwawe ntibamuca. Niyo babimenye bamenye ko umuhungu wabo ari muzima, ayabasha no gutera inda. Mbese wabaye nk'ikibuga bitorezamo, urumva itesha agaciro. Mwabakobwa mwagiye mwirinda mukadinda umuhungu akagumana amatsiko mpaka kugejeje mu murenge, mpaka kugejeje mu rusengero. None wumva no n'iyindi ngaruka, iyo byabayemo kubyara hanyuma ukajya kwa muganga kubyara, iyo miryango yegera gutereranye, wabayeho mu buzima bubi, ntawakuguriraga n'akantu ukeneye, n'umuhungu yaraturutse. Wa umuhungu uramubwirutse kubera ko gusambana bitesha icyizere, uramubwira uti wanteye inda, nijye utera inda jyenyine. Ubu niyo muhungu utera inda ntabwirwa n'iki kuko wampaye atari ko wahaye n'abandi. Urumva aba yamaze kugutakariza icyizere, ni murindi icyizere cyane. Hanyuma maze naramuka yanze kuko wanze ko muryamana, akaramuka yanze ko muzakomezanya urukundo, uzamenye ko atari we wari umugabo. Ubushize narababwiye ngo iyo Isaka yenda kuvuka, iyo umugabo wawe w'isezerano yenda kuhagera, umuryango uba wacingutse n'Abayishimayeli barabanza bakitambika, uzamenye ko ari Ishimayeli, umusire umutima, nurangiza usoze usingira uw'isezerano. Nari mbavuga ngo iyo bageze rero ku munsi wo kubyara, wa mukobwa wemenye ibingibi, ibise bikurya umuhungu adahari kandi ugatazakujyana, yarabaye kugutesha agaciro. Kwa muganga byananirana, abaganga bakavuga bati reka tumubage, bahita bafata umushyo. Iyo basaturinda, iyo bakubaga, iyo bagushyiraho ubwo busemba, umuhungu aba adahari. Ntawubagaho umuhungu ngo nuko mwafatanyije icyaha, ngo nuko mwafatanyije ubusambanyi. Kuki babashuka mukemera? Bakubaga wenyine, ubwo bakabagutesheje agaciro. Tekereza umuhungu uzagushaka ataranakubonye ubwambure, yakugeza mu rugo, uzamubwira ko aho hantu bagusatuye wararwaye iki? Naho n'ibinahishwa n'umwana wabizi, twavuga uti uriya mwana buriya kakana nabyaye ubwo barambaze njya kubyara. Umuhungu w'isezerano akahagera, Ishimayeli yaraguteye ubwo busembwa. Imana rero ibafashe, Imana ibagirire neza. Hahirwa uwihangana akageza kumeruka. Ndavuga kuba wakwihangana muri fiançailles ukarinda ugera ku munsi w'ubukwe, ukazicara mu gisharagati na Kristo ahari, akawutaha nk'uko yatashye muri Kana y'i Galilaya, kandi mugahesha agaciro ababyeyi banyu, mugahesha agaciro abashumba banyu, kandi mugahesha Imana icyubahiro mu bukwe bwanyu. Imana ibagirire neza nawe utaha. Reka dushime Imana. Data mwiza, mu izina rya Yesu ndagushimiye kubw'iyi mpuguro. Ndagusaba kugira ngo umwuka wawe wera ari inyuma y'iri jambo agire benshi afasha, kugira ngo babashe guhindura imitekerereze, barinde ubusugi bwabo, barinde agakiza kabo, barinde kandi be kubaho umugayo imbere y'Imana. Data ubarindire mu buntu bwawe, ubaho ubwenge bwo guhishurirwa n'ibyo navuze. Ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amen. Imana y'umugisha umugisha nawe utaha.